ku ruhande rumwe biravunanye, ku ruhande rumwe birakostinga ku mpande zose, ariko ntekereza ko bizavamo igisubizo, bizavamo igisubizo gishobora kubonera igisubizo ibibazo byacu. Ese akabazo kihuse, iri tangazo warisomye? Naribonye. Wari uzi ko u Rwanda rufite ibikoresho ngo birinde ikirere cyarwo? Abasa nkubazi, reka nze nkubwire ikintu njye nashobora gukora komenti aha ngaha, mujye mumbabarira bro, ibyo ngibyo urabizi. Reka nkubazi, nyuma y'aho umukuru arinda avuze ko bafite drone zitanga amaraso batagiye kuzigura, gusa hari ikintu mutumva urumva warenzaho iki bro? Ntekereza ko nimujya muvuga ku Rwanda urukumva, mujye mufatira u Rwanda ku magambo abayobozi b'u Rwanda bajye bavuga, byose bajya babivuga. U Rwanda rumeze nka Israeli, wanarameze nka Israeli ku buryo udashobora kurukanga urutunguze imbaraga za gisirikare. Ariko tuve mu bya gisoda, tugaruke kuri iki kibazo. Naho ibya gisoda byo cyangwa ibya gisirikare, hari ukuntu tuzana bigatuma tukanabivuga nabi kuko nyine turi abaturage. Ariko reka tugaruke kuri iki kibazo no gukwiranira kwa Tshisekedi. Tshisekedi ngiye ku ruhande rumwe ndamushimira ibyo arimo gukora, abandi barenzagaho bakaryama ku rwango, ariko Tshisekedi we ari gutwara ikibazo aho kiri nyamukuru. Tshisekedi we yinjiye mu kibazo cya nyacyo akizana hanze shose, ashaka kukizana atabigenje nka mbere, ari ukuntu abandi barenzagaho nta kibazo, nta kandi kibazo gihari cyose. Ntabwo ikibazo dufite ari icy'intambara y'amasasu cyangwa intambara yo kurwana ngo babone hariya n'abandi babone hariya, no. Ikibazo dufite nyamukuru ni ikibazo cya ideoloji yabaye ingutu, kandi kugeza amasaha ntekereza ko birimo gusohoka bikajya hanze, kandi noneho byagiriye hanze, ntekereza ko ubungubu byagiriye hanze bikazira rimwe, bigafata impande zose, ntibigire ntibiheze inguni muri iyi ntambara cyangwa imvano y'iki kibazo dufite. Tshisekedi muri uku kwinangira yaragiteruye arakizana, uko nyumva FDLR ziravugwamo ari bo moteri w'iki kibazo dufite, aragenda yijundika imva n'imvano cyangwa yijundika u Rwanda, barabiririmba bishyira ku mugaragaro arasakuza. Wibuke ko iya ideoloji kuyitutumbisha hariya ni ukugira ngo izi nteramwe zabone kuzisubira i Rwanda, kandi basubire batagiye guhanirwa ibyo bakoze, ahubwo basubire bagiye barwana ngo bongere bafate igihugu bagikure nk'abatutsi bajugunye hirya. U Rwanda buri rukwisangamo, aragenda azana abafatanyabikorwa bari bafitanye isezerano cyangwa bafitanye umubano wihariye. Hari ibintu ntabwo bashaka kubiva mu mizi, ariko bizafasha n'abantu babyumva kumenya imva n'imvano y'iki giteko y'ibi bintu. Rero niyo mpamvu mubwira ko Tshisekedi aya masaha ngiye ku ruhande rwanjye ankinira lore neza nk'uko biri, yaragiye aterura ikibazo agiterura arakizana cyose agitereka ku meza. Abantu bajya bibaza ngo kubera iki u Burundi bwahise buza muri Congo? Ntimujye muvuga ngo kubera iki u Burundi bwaje muri Congo, mujye muvuga ngo kubera iki u Burundi bugarutse muri Congo ari guverinoma, kuko bwayihuzemo ari inyeshyamba. Ibi ngibi mujye mubisobanura abantu babyumve. U Burundi bugarutse buriya baruri ni imfura. Aba Barundi abankuru uyu ninde, uyu nguyu uyu perezida w'u Burundi, uyu perezida w'u Burundi yabaniye FDLR, yarababaniye kuko promises yabahaye yarazisikije preferem, ntabwo yageze ku butegetsi ngo abibagirwe, kuko bari mu ishyamba muri Congo ejo bundi bose hamwe, promise yari imwe, tugufashe nawe uzadufasha. Arimo gusohoza promise yatanze. Ntabwo ndimo natekereza ko hari izindi influence zamuhuje. None Tshisekedi na n'inyeshyamba bahuriye he? Kumwe baga mu Bubiligi, undi bamwe ishyamba. So interahamwe zafashije uyu mugabo kugera ku butegetsi, kuko intambara za CNDD FDD barwanaga bari bafatanyije bari kumwe. Igihe u Rwanda rwari muri Congo cya mbere n'igihe cya kabiri, aba Barundi bari ku butegetsi uyu munsi babanaga n'ingabo na FDL na Kabila, bari ku ruhande rumwe barasa u Rwanda,
ntabwo abarundi ari bwa mbere bagiye muri izi ntambara barazimenyereye. So ubururi bwagarutse gutanga promesse bwari bwaremereye FDLR, turafasha mugere ku butegetsi, muzadufasha tugere ku butegetsi, c'est tout. Iyo ngiyo ni realite abantu bagomba kubimenya. So urukumva rero gukora ibyo byose hanyuma twe tukagenda hariya hasi bakadufata bakaduhisha inyuma y'iyo ideology mbi ya tribalism y'urwango, ariko bakagenda bakihisha inyuma y'ikoti ry'abakongomani bakavuga ko abakongomani ariyo badashaka abatutsi muri Congo. Oya, so iyi ni ideology yinjiye bayinjiza no muri bariya bantu. So Tshisekedi we yaragiye ikibazo cyose aragiterura gushaka kucyerekana nk'uko cyakabaye, urimo kunyumva, kandi yerekana n'uruhande yafashe na side yafashe muri icyo kibazo. So ibintu ni bibiri rero, kizabonerwa igisubizo kiranduke kirangire tubona agahenge, either kizaturika zikamwe zitahanye. So for me uko byagenda kose Tshisekedi we ntabwo anyuze iruhande, ntiyanyuze kure ngo avuge ngo we ndapiga wa M23 ndabakubita mbarase, wenda nabageza ku mupaka babakurikirane. Oya, we bamusobanurira ikibazo ukuntu kimeze, bamubwira plan yabo, aravuga ati none murahisha iki, mureke tukivugira uko kimeze, acha tupige Rwanda ararwaranje waduye. Sinzi buri kucyumva aho ziriya ntera hamwe zo bo babikoraga mu bwiru, tunyure muri M23 tujye tuvuga kwifata gifata n'u Rwanda, noneho twambuke tugende dukubite n'u Rwanda. We ntabwo ari uko yabigenje, iyo yari kwa katangiye akasema ifoto beta bango Rwanda inde bango nde bayenemi tugende. So kuva twatangiriza intambara mwa bantu mwe, Tshisekedi niwe waje ahita azaje wese nibaza biterera bizana. Ntabwo iyi ntambara ni intambara ishingiye kuri ideology kurusha ukuntu ishingiye ku masasu, my brother. So iyo ideology rero ariho bigaruka kuri rya zina ryawe, iyi ideology zaranduka gute? Nite dusubira inyuma tukareba ukuntu byagiye bigenda, ntibakababeshye iyi ideology. None se kambabazi muri turi naho hariyo umupaka w'antuza w'u Rwanda, ese kambazi ni kuki batikomye Uganda? Kuki batikomye Uganda kandi ariho makenga yambutsanyura? So wajye kuri ibyo byose ni ideology yamaze kumunga bari abantu kandi bafite jenda bakeneye kugeraho. Ntekereza ko bizayigora bitanashoboka, by the way icyo bagomba gukora no kugive up, ariko nabo ntabwo bashaka kubikora. Tugaruke rero turebere hamwe, reka mbe selfish noneho, reka ndi nte kubigira international cyangwa ni bya lejo, reka nte kubiga ibyo byo muri lejo ngo mbifate mbihuze n'ibihugu duturanye. Niki tugiye kurebera hamwe niki, kuko twebwe turi hagati nk'ururimi, ndavuga abantu bari hariya nitwe nitwe iyo ideology aya masaha turi gukinirwaho ngaho, kugira ngo ibibazo bigere kuri nitwe victime turi kuri tere bari gukoreraho ibi bintu. Reka turebe noneho ngo aya masaha bibaye ngombwa ko ibiganiro biba, kuko niba izi nama zose zishobora kuba gutya ibiganiro biza, hanyuma ibi biganiro nibiba, kuko ibiganiro ndabihereza amahirwe 80%. Ibi biganiro nibiba ko nta hantu hazigera havugwa uburyo iyi ideology zarandurwa, ntabwo ikibazo bazaba bakirangije, ntabwo bazaba kanzika ibyima ngo kimeneke nk'uko Tshisekedi ari kugikanda kugira ngo biturike bimeneke. What about us? Twebwe bazaba bapfukiranyeho ibiganiro bibe, izi aba master plan aba FDR bari muri FARDC projet bizakomeza, end of the day bazabikora n'ikindi gito zakomeza kuba ba victim. My question is ko amahirwe muri iki kinyejana turimo, amahirwe bishoboka ko ibiganiro bigomba kuba, ibiganiro bikaba M23 bakayibeshya ko bagiye kwikorera nk'ibyo nk'ibisanzwe basanzwe babikorera, kuko basanzwe babikorera. Ntekereza ko ari ibiganiro muri ntuza, muri RCD baraganiye, muri CNDP baraganira, M23 ya kabiri ya mbere babeshya kuganira,
n'ubu ngubu niba bakorera ibyo biganiro ko tuzi ko nta musaruro byigeze bitanga harya twebwe warabata bizagenda bite tuzongera twemera ibyo biganiro by'ikinyoma by'ubugira kane tuzongera gutegereza igihe bazongera noneho kuzamura ideology yabo bashaka kugira ngo bongere gutera u Rwanda so rero ntibanze mu magambo for me I wish biramutse bikunze Gisegeti yakomeza kwinangira ikibazo akakigaragaza kikagira hariya hanze rimwe kikarangira kirangiye apana korosaho ariko ukukorosaho bakavuga ko birangiye habaye ibiganiro ejo n'ejo bundi bakongera kumva babonye ubundi buryo bakwinjira bakongera kandi ibongera tugashira ibyo byose bakabikora turi impunzi reka zembabazi abantu bavuga ngo nongo impunzi zataha nta munsi mbu impunzi zidataha baragerageza bagataha ariko si harabamara yo kabiri barataha bakagaruka burani bari abantu bazi keretse abantu ku mupaka cyangwa batuye nkamira cyangwa gisoro nibo bazi igenda n'igaruka ry'impunzi ziva muri Kongo zigaruka nini cyane so nkavuga nti for me bikunze nuko none byaturikira rimwe zikanwa zigakamwa zitahanye ikibazo kikajya hariya igiye cyazarangira kuko ndabizi intambara iramutse ibaye muze kwihangana ntabwo ari uko nkunda intambara iyi ntambara iramutse ibaye ntekereza ko yarangira iranduye n'iriya ideology cyangwa iboneye igisubizo iriya ideology ariko ibiganiro nibiba ibiganiro bizaba bongere barenzeho baganire ku byo kumvikana basitanga ibyo M23 isaba ntabwo bazigera barandura iriya ideology na gahenge k'iminsi ibiri kuko ideology ntizigera ivugwaho uzabirebo so bazayireka rero end of the day izongera igaruke abazataha bazongera bahunge cyangwa bazongera bicwe kuko ntabwo bazigera bakomoza kuri ya ideology bitera ngo bakandike ibyimba kimeneke so kugira ngo ibyifuzo byawe bigere mu kasi by'izina ryawe ntabwo ari uko hazaba ibiganiro nuko hazaba intambara kandi iki kibazo cyacu kugira ngo kirangira ntabwo ari ibiganiro bagiye kujyamo nona bazabijyamo nk'uko basanzwe babijyamo byabereye mu bihugu byose keretse niba bajya kubikorera kuri Mars kuko ntekereza ko ibihugu byo muri hariya muri karagarere k'iwacu n'irya batani n'igihe cyo batarakorera nk'ibiganiro Kongo imaze gukora ibiganiro mu bihugu bingahe ngaho bagiye mu mazi mu nyanja ya South Africa ngaho bagiye Angola bagiye nihe batarajya ariko se byatanze iki iyi niyo ntambara ndeba kuva nagera twatangira muri ibi bibazo niyo ntambara mbonye abantu iyi ntambara itutumije ariko iri ishaka guturitsa imva n'imvano yayo na ideology yayo nubwo mbere bibaye ku buryo n'iyi ntambara yaba ibaye yaba abayirwana batazayirwana hari izindi intere ziri inyuma no bazayirwana kubera iyi ideology mbi u Rwanda ruramutse rurwanya iyi ntambara rwayirwana impamvu yayo ruyizi neza ko ari ideology y'abantu bashaka kongera kuza gusenya igihugu cyabo icyo ni icya mbere kuko bamaze uburemere bwawe Gisegeti yarateruye araza nta kintu higeze aduhisha yaba Uganda bayimvovinzemo ko nabo ari abantuza ari abanilotike bikiga kintu nani empire hima barabizi my friend iyo ugiye kubikurikira ukora iyo foto so for me iyi ntambara ku ruhande rwanjye nk'abakorerwaho ibikorwa ndifuza ko yaba niba ari inkuru mbi njya numva mu matwi yanjye ni ukumva ngo ibiganiro kuko ibiganiro ntabwo ari ibiganiro bazaba bagiyemo ntabwo bazajya barakomeza ngo bavuge ati rero imva n'imvano ni iyi ngiyi ni ideology yamaze kubirwa iyi myaka 30 tuyishakire ikihe gisubizo ntabwo bishoboka iyi ntambara cyangwa ibi biganiro mu delegation zizaza muri biganiro zivuye muri Congo hazazamo n'abanyiri gutegura iyi ideology kuko bari muri leta sinza muri kubyumva so icyo bazaza kuganiraho bazaza kurenzaho kuko umugambi wabo baracyawufite ntabwo bazivura ntabwo baziranduramo iyo ideology so ibiganiro rero mwabantu mwe
nimujya mwumva ibiganiro hagati y'iki kibazo bari bamaze gututuma kimaze kugera ahangaba ku buryo n'umwana muto abona imva n'imvano y'iyi ntambara ndabarahiye da nimujya mu byo bamujye mwumva mucitse umugongo nk'uko nanjye bigenda simvuze ngo intambara iturike ibe oya mureke bizutumbe hanyuma bicare ku meza bari kuvuga kumva n'imvano y'iyi ideology ya munza abantu y'imyaka ingana gutya murakoze ya urakoze Godfather none se hari ikibazo gihari mu byukuri ibyo nk'abantu baganira abantu abenshi tuzi ko iyo tuvuganye ni tudusoma makuru ya M23 cyangwa nabo ibisobanuro baduhereza baba batubwira ko batubwira ko M23 ya 2013 cyangwa se M23 ya 2012 atari yo y'iki gihe aho batubwira ngo kimwe mu gishobora kuba cyarandura irangiye ngabitekerezo cyangwa se ideology nuko baramutse baganiriye na leta ya Kongo bashobora kuyisaba ko bashobora gusigara iwabo bahayobora cyangwa se bakayobora aho bavuka bityo iri ideology nubwo yahaba ikaba ihirya aho batavuka icyo ngicyo ngira ngo kiri mu masezerano bashobora mu biganiro bashobora kugirana na leta ya Kongo kugira ngo ibyo bintu biveho ikindi nari nshatse kubaza esahari ko leta ya Kongo ikomeje kwinangira hari izindi mbaraga ubwo nta zindi mbaraga ishobora kuba yizeye inyuma yaho kuko igihari iramutse intambaraga yizeye ntekereza ko itakwagombye kwanga ibiganiro cyangwa se ngo yange kuganira na M23 wowe ubyumva ute ntabwo wumva ko leta ya Kongo ifite izindi mbaraga inyuma abandi bay backing first of all umanza umvuge ngo ngo M23 ngo zagoma hariya imanze itunganya gace kayo izagira ntuzo zayo igiye kugira leta yayo izahaguma iri under control ya government ya Kinshasa urimo kunyumva so kuba bashobora kudeployinga hariya ari ingabo za leta erega n'amasezerano ya 2013 bagiye gusubiramo nako ya 2009 baba bagiye gusubiramo yari yaranditswe muri demi muri sande bashaka kwinjira muri leta niko babivugaga ko bagomba gusekiriza kare agace imyaka itandatu abantu babo bamara gutaha bakabarindira umutekano bakabasiga batuje ariko se bazabarindira umutekano muri icyo gihe babone ko abantu bamaze gutuza ibaza pretendinga zira ntera mweza pretendinga kuko zizaba zituranye nabo none se ku mirimo ya birimo intera hamwe M23 zagenda ifata abaturage ibakore mu ntera ngamaze kwabyarira imyaka 30 bazabwirwa niki zuzagenda batoragura umwe babatware bajye kubafunga se bazagenda babaturagura abaturage bamaze gutura hariya bamaze kuba abaturage bazagenda bavanamwe umwe se babatwara Kinshasa emine babazana i Kigali babamutse mu Rwanda icyo ni kimwe ikindi cya kabiri uti M23 nimara kubigenza gutyo M23 nimara gusaba ibyo ngibyo n'amasezerano izakora ibyo byo kurinda hariya iwabo nubwo bazaba bafite briefing cyangwa bayoborwa na leta ariko bitimbitse harimo bimwe byo mu masezerano bagomba kubahiriza leta zashobora kubakoresha uko ishaka kuko bafite ibiri mu masezerano bagomba kuguma hariya bakadeployinga bakagira byinshi bakora kuhatunganya ariko se M23 izarandura iyo ideology hariya mu migihe kingana iki ideology uko atari ikintu tazakora muri iyo myaka itandatu cyangwa imyaka irindwi nkamubwira ikintu kimwe ugomba kumenya Kongo iri mu gisirikare gifite dufitemo abajenerali benshi cyane mu gisirikare cya Kongo. But what you have to know. Mbwira umusirikare wagiye gitona akavima sisi akavuga terekana nje join igisirikare cya Kongo. Mbwira umuntu wavuye murenge akurira indege kumva ashaka kuba umusirikare wa Kongo akurira indege akajya gitona cyangwa ayimina akajya ahantu ku ma training wing. Z'igisirikare cya Kongo akajoin igisirikare nk'umukongomani. Hanumwe. Hawe. So aba bose aya majenerali ubona aba basirikare bose ubona niba nta numwe ushobora ko na majenerali mu gisirikare ariko nta numwe wigeze ujya kuri training w'inyingo ajye ngo ajoine igisirikare cy'igihugu cye no bakuririwe muri icyo gisirikare no kudefanda ku burenganzira bwabo aya masaha na majenerali ntabwo ibintu bashaka kubivuga urumva ko n'urugendo ni intambara igiye kirekire ni ibintu ntekereza ko batarebye kuri ideology nkuko nari mbikubwiye ngo leta y'Kinshasa ikibazo ikigira icyacyo reka kumaze ikintu kimwe ikibazo kiri muri no kivuna sidi kivugusa se
none se abatutsi cyangwa abapfa bazaguma muri province ebyiri gusa M23 se nibirangiza ikabirandura hanyuma bo muri turi bari gupfa ni so ahangaha niho wibaza ukavuga ati niba M23 mu masezerano iri gusaba ko bakubahiriza ari ugusaba ko ireta ititaye ku kibazo gihari ibareka bakirangiriza ikibazo muri province ebyiri muri nord kivu bashaka kugira ngo izi mpunzi zitaye what about murenge muri ntuza muri wa plateau hanyuma muri ituri hanyuma handi hantu hari ntavuga ngo bizakora gutyo niba amara kwasekiriza amaze kwashyira umutekano nta uzurira indege ngo akikinchasa kuko ntago nabo bazaba bamaze kwa control nta uzurira indege ngo amanuke za nta uzafata imodoka ngo amanuke bari kariyo hasi sizi uri kubyumva so rero biracyaguye kongo itarafata iya mbere ngo yumve ko kibazo ari icyayo ihaguruke ifate itangira urugamba rwo kurandura iyi ideology yamaze kumunga igihugu urukumva ahangaha inzira zasigara ari imwe ni izina rya mukazi uruma kumva naho ntabwo wari kansoreze gucyo warumbarije cyane cyo kuvuga ngo kongo yizeye imbaraga kongo yizeye imbaraga za manipulateri bayirimo babaheza nguni bintera ngo bamaze kujoininga iyo leta bayirimo bagomba gukora mu possible bafite influence bajya bashyira kuri president uhaje bagakora ibishoboka bititaye ku mbaraga izo arizo zose bagashaka gukoresha igihe bafite kugira ngo bagere ku nzozi zabo zo kongera gutera u Rwanda barugaruke mavane mu mututsi urimo wese so niyo mpamvu nakubwiye ideology imbaraga zindi bafite zihe uretse ideology bafite ni ideology no gushaka gukoresha igihe cyabo nkuko kiri bagakoresha leta bafite wa influence bagashaka kugera ku nyungu zabo kuko iyi ntambara ntabwo ifite inyungu abakongomani iyi ntambara ifite inyungu aba genocidere nabo bantu bamaze bafite wa ideology bafesinga gusenya u Rwanda ntabwo ifite inyungu abakongomani ariko kubera influence iri muri leta y'abagabo bamaze kuyicengera inyungu bafite niyo kubona u Rwanda rusenyuka so umukongomani se umukongomani uri Kinshasa izi ntambara azumva mu makuru mu bizi kubarusha mwe muzi kubarusha abaturage b'i Kinshasa izi ntambara bumva ngo na norukiva utunda babatumbana kuna bitumbaiza kuna ntabwo bayumva mu makuru nkuko abantu bari muri Amerika bayumva mu makuru so urukumva rero imbaraga ntazindi imbaraga n'iriya ideology iri muri bariya ba extremists bamaze kumunga leta ya Congo kuko intambara iri mu nyungu zabo kujukuntu iri mu nyungu z'abakongomani thank you Godfather ibintu uvuze na birumvikana cyane kandi ni bibazo buri muntu wese yibaza nange personema ntago nange numva ibiganiro ubugiye kuvuga ibiganiro wa ugiye kwirengagiza ibiganiro byakozwe mbere n'ibyavuyemo muzi uko byagenze muzi wicaye bwa kamera bwa ofisiye bari bazi ko bategereje ibiganiro rimwe inshuro ebyiri ibyo byose abantu barabizi bigomba gutuma rero M23 igomba kwitonda mu kintu cyakwitwa ibiganiro ngiye ubwaje ku giti cyanjye nta ibiganiro rwose personnellement nabyo nshaka kuko ibiganiro byakongera akabamo yo brassage bakajya bakatemtinga ngo kurasa intera hamwe bakazirasa bazihushura bamaze kuzihereza na consigne bikazongera bakire groupa amasezerano akicwa bikongera impunzi zaratashye zikongera zigaterwa zikongera zigahunga repeat ubwo urumva nge personema nuko mbibona amasezerano ni ibiganiro ikintu byazana ariko ubwo ni ku rwego rwa M23 ari M23 yonyine ariko mu gihe AFC yaje AFC wavuze ngo harimo ikibazo cya ideology nibyo harimo ikibazo cya ideology genocide anti-tutsi irahari ariko noneho mu kibazo muri Congo harimo ideology yindi y'ubundi bwoko uzi yo guhera kera yuko abantu bo muri est benshi babafata babita abanoko babita abakuyakuya barabadiscriminate cyane icyo ni ikintu ntekereza ko nakwifuza ko sinzi ko ari byo ariko numva ko AFC nayo izi cyane abantu bari muri AFC ama groupe agize AFC wibuke ko AFC nagizwe na M23 gusa igizwe n'abandi igizwe n'ama groupe menshi umwumvishe bayavuga
nanda zagenda joininga na ama groupe yose akenshi usanga ahuriyeho ku kintu cyuko bari discrimine abo bahema wavuze ibyo ari byo byose hari groupe bafite nibidahari irahari irategurwa cyangwa yamaze no kubaho tayari no kwenda itaragira sortingo igiye sortime diatique ngo uyumve uyibone muri Sud Kivu urabizi ko twirwanira irahari ntiravuga kwirimo ariko nayo iramutse ibonye kikeneye kujyamo nayo yajyamo numva ko aho bikenye cyari cyo kina abantu bagomba gushigikira bakareba ko hazabaho noneho ashobora nge numva ko ashobora kuba scenario ebyiri mu gihe AFC iramutse ikozwe bagakura ka de charge yemera M23 noneho kuba yakora bakura reforme mu gihugu bikemera M23 nk'umutwe wo muri North Kivu cyangwa muri Kivu muri rusange kuba wakwimplementinga ibyo bintu byo gukuramo iyo ideologie génocidaire ikoresheje imbaraga ikoresheje no kwigisha by'igihe kirekire bidafite imyaka kuko ntago nange nemera ko ideologie imyaka 5 wiyigishika bishizemo ushobora kuyirasa ku bw'amasasi abarwanyi bagashira ariko kuyigisha bitwara igihe ntekereza ko tubizi dufatiye urugero ku Rwanda imyaka byabatwaye cyangwa bikibatwara numva ko igisubizo kizaturuka muri AFC AFC ishobora gufata igihugu cyose kemera M23 kuba yakora ibyo bintu iyo ni scenario imwe scenario ya kabiri njyewe nkunda numva ko ari yabikora nuko bakora igihugu cyo mu burasirazuba bwa Congo gihuza abo baswahilifone bose nkuko babita noneho abaswahilifone kuko bafite bazi ikibazo bagiye bahura nacyo cya discrimination bazi icyo kibazo cyo muri est cyane cyane by'umwihariko cya discrimination y'abatutsi bashobora gukorera hamwe bakaba ari no barwanya ngenga bitekerezo cyane ko tuvugishije ukuri igihugu ku maintaininga pouvoir mu gihugu cyose nka Congo umutwe nka M23 udafatanyije n'abandi bishobora kugorana ariko muri est numva ko bishobora kuba bya ari ibintu biri doable kurusha uko bavuga muri Congo hose numva ari uko nguko nakubwira ikindi wavuze uti ngo bariya ngo bishyigikirije iyo ideologie ideologie niko kirahari ariko ideologie umaze kubona ko kuri battlefield iratsindwa abo bayihagarariye baratsinzwe bazinye Sadek iratsindwa n'abarundi bose baratsinzwe numva ko ideologie isigariye nyine mu mitwe y'abantu ariko practically ku rugamba ihora itsindwa ahubwo ikintu ngiye numva bishingikirije Tshisekedi cyatumye a storming out y'inuza ya Addis Ababa akagenda yivumba atanumvishije imyanzuro y'inuza y'inama ni iki kibazo cyabagashaka buhake babajyamerika cyari cyane katunabavuge no mwizina abanyamerika bafite ikintu cyo gukina double standards udashobora kumva wumva ko bafite ikibazo cyuko abashinwa bari burasirazuba bwa Congo babatwara aribo barimo batwari amabuye yo mu burasirazuba bwa Congo bo bakaba batayafite ariko at the same time bakumva ko none baramutse bashyigikira icyo gitekerezo cy'uko igihugu gicikamo wenda bakaba bagira umuanayi muri abo bantu babakoze icyo gihugu cyo mu burasirazuba bwa Congo baravuga ati twaba dutakaje uburengerazuba bwa Congo nicyo kintu ubona gituma basigaramo hagati nk'ururimi bakaba batazi niba bagomba gushyigikira ibihe cyangwa bagomba gufata ibihe bakaba bahora bashaka gukomeza ba playing both sides akaba ariyo mpamvu ntekereza ko M23 cyangwa abarwandafone bagomba kwitonda kugira ngo batazaba manipulated muri bigger politics otherwise numva ariko nakubwira mu yandi magambo mushyigikiye mbese gatoya ntare ndaje mu kanya buretse mu yandi magambo mwebwe mushyigikiye ko ikintu gishobora gutuma ikibazo gikemuka cyane kiri hejuru ni intambara kugira nibura noneho imbaraga arizo zituma ikibazo gikemuka burundu numvise wona na Godfather muri mushyigikiye intambara cyane reka twumve Chris niwe wahageze mbere oya suka ngiyewe batangiye mbere okay nuko gusana nabwo na kazamuye nuki okay so ndashaka gushimira Godfather analyse yakoze ni nziza cyane yagaragaza yuko nyine ikibazo nyamukuru kiri ideologique ke
ibindi byo ariyo byose rishobora kubyita kandi nange nifatanyije nawe kuntu yavuze yuko niba hari ikintu kimurya ngo niyo yumvise bagi ba donc hari ibintu by'imishikirano ngo bakore imishikirano kubera nyine iyo trauma twagize mu myaka ishize iyo mishikirano yagiye ifelinga twagiye batugusha mu mitego ku buryo nibyo twarwaniye nibyo twa abacu